Urabizi neza ko twari twiteguye umukobwa wacu Jore. Urabizi, nari nabikubwiye, wabyibukaga se? Ndabyibuka cyane. Mwamwiteguye se? Twamwiteguye. Eh. Aho ubizi koko gutegura aba ari ibyabo. Aha mwamukoreye neza, mwamutekeye akareta ari buze akarya. Ntabwo umwana yakwicwa n'inzara ageze mu rugo rw'iwabo. Ntabwo bishoboka. Umukobwa mukuru wacu. Ntabwo bishoboka. Buriya Jori ni umukobwa nkunda cyane nawe uzi Jori ubwenge. ndamwishimira mu bana banjye, ndamukunda cyane. Ejo bundi nagiye kumusura wi. Muri se ubusanzwe. Mami. Uraho neza mukobwa wanjye, umeze ute? Fura yanjye. Nari ngukumbuye, umeze neza mukobwa wanjye? Fura yanjye Jori, tumeze neza, turi aho neza. Amakuru se? Tumeze neza. Namwe se? Karibu. Tube tuganira. Namwe se? Ndababona. Asha, urakeye gusa nyine washatse mu rugo rwiza nk'urw'iwanyu. Urugo rushyashya, nawe urabibona. Umugabo usa ameze ati? Umugabo ameze neza, ariko subise ko yagiye. Nabizi ko yagiye muri Amerika. Yaragiye nyine, ubu ndi njyenyine mu rugo. Wa. Mbese ubu ndi umutima w'urugo. Ariko mujye Umuco mubyare nagutoje. n'umwana. Imico nagutoje, ugomba kugera ku mico nagutoje. Ubizi se? Eh. Ubizi pe. Ntazumva ngo hirya ngo waciye, ngo watembere, ngo wagiye iriya. Numva dukeneye nzajya Umukobwa wanjye njya. Jori, uri umukobwa wanjye mukuru. Oya. Ugomba kwiba ukiha agaciro nk'umuntu uzi ko umugabo yagiye gushaka amafaranga muri Amerika. Ni ukuri nyizera daddy, si ubizi se? Aya, Jori ni umuntu mukuru, Azayigera. Azabikora. Azabikora. Ariko Ndamwizeye. mami, mumaze igihe mutansura namwe. Akazi rega ni nyuma hano njyenyine mwana. Aba ari hano wenyine. Papa wawe aba yagiye mu kazi. Dufite umukozi aha ngaha nawe. Umukozi dufite hano ni biri hanze bihwera, yarananiwe. Ugashaka. Aba yigendeye, ariko kubera ko ariwe tumaranye iminsi, murapfa kumugerageza tukareba ko byakunda nyine yagira akamenyera akazi neza. Ariko uba usanga ngo yagiye gukina agapira hariya, ubundi ngo yakwebye, ubundi ngo yagiye, nanjye harigeze akamubura nanjye rwose. Cyamuzanye none se umukozi ajya gukina umupira gute noneho atanabibabwiye? Nyine Agabo. aragenda. Agabo. Aragenda, afite akaguru kanini. Agabo. None se Siyara? Yagiye Siyara ko noneho. ntari kumubona, yagiye he? Siyara yagiye mu kazi. Siyara ni mu kazi. Ariko Siyara ni mu ntabwo kazi. araza. Ah, Siyara nawe ndamukumbuye cyane. Sha, mu kanya arabaje nyine, amasaha yo gutaha ni aya ngaya, aba avuye mu kazi yaba ano masaha niyo atahira, akunda gutahira cyane. Ariko reka ndebeshemo ibyo arimo. Yewe, murebe. Hanyuma se daddy? Sha, neza, urabona ko ibintu ari neza nyine, ni sawa. Mu rugo ndabona mwabaye nk'abasiribateri, nta mwana uba utamba. None se ko mwese mwagiye, wese usibye Siyara dusigaranye hano mu rugo, we nawe kandi aba ari mu kazi kenshi, aba afite akazi, aba yagiye, nanjye nkaba nagiye ku kazi, murumva ni madamu usigara. Rero murakuze ubu, mwakabyatandukana. Turakuze, turakuze rwose. Ariko Imyaka mutangiye yatujyanye. kubitegura, nzababyarira umwuzukuru uzajya uza agatamba hanze. Tubyarira umwuzukuru, ubwo murimo muratinda, tubyarira umwuzukuru ageza nibura atambe wi. Karibu. Karibu. Ndabona ibyo kurya bibonetse Jori. Siyara. Siyara. Ikomeye kazi semeze, dore mukuru wanyu yadusuye. Mwiriwe neza. Niriwe neza. Sister, Siyara. Si umuhumuro w'inkono noneho. Ariko urabibona. Wantu urakeye kabisa. Ni urugo rushyashya. Reka nze nzakwishyurira. Kandi wicare mu gihe hano Ni ukugira icyo wibwira muri iyi minsi. Iminsi iri imbere ndaza kugerageza. Umaze ute se mu kazi? Mu kazi byagenze bite? Akazi biragenda. Watinze, dore mukuru wawe yaje hano kararakubura, asanga wowe utarava mu kazi. Oh, nihangane, ariko biranshimishije kuba mubonye ahasanzwe agihari. Munsi yabize naho turanzara. Ah, ntabwo narara. Wabonye umugabo Subiza muzima. ko chéri Bon yagiye. appétit. Ndabizi. Chéri yaragiye. Yagiye muri Amerika. Turajya twenyine se? Oya, karibu, karibu, ni mugende. Oya, ntabwo twajya twenyine. Ni muri Murye bana banjye, nimurye, baba babateguriye, nimurye rwose. Mama amaze kubimenyera ibintu byo guteka. Urabona ariko aba yawukoze, umeze neza cyane. Ubundi twaratekaga ugasanga mama umubwiye guteka, ugasanga yarabyibagiwe. Erega impamvu ni mwe bakobwa bakuru yari afite. Niba wari waragiye, si yaraba yagiye mu kazi. Si yari akazi kagenze gute se? Akazi kameze neza. Ibintu biragenda pe. Urabona ko ari ibintu bishinga ufite gahunda. Biragenda nta kibazo. Cyane. Mbese mwiriwemo? Twiriwe neza, nta kibazo. Usanzwe tuganira na mukuru wawe. Usanzwe yabaye neza. Aracyari umwana, aracyari umwana. Ariko yarakuze. Ariko niyo nicyo gihe agomba kwibwiriza, nta mpamvu yo kumubwira. Ahubwo buriya mama hari ikintu utazi. Buriya Siyara umusore ashaka ntaramubona. Siyara ntabwo Utatubwira. umuzi. Ubundi ngiye nimugire ikibazo, uzaza muri parikingi muzakubona muri ibi byabaye. Ariko mana. Mbese ni surprise. Tuzaba Gusa nyine nawe urakuze, nta kibazo. Buriya azadutungura. Aya, banza ukore akazi mu by'akazi, nigira icyo umara kugeraho, umaze gutera imbere, urumva ko nyine nta kibazo, uzaba ushaka iby'abakunzi, abakunzi ko bahari. Kandi uzabona umugabo ugukwiriye, umugabo wo mu bakire rwose. Mwiza. Abana baraciriritse. Mami we arashaka umugore wo mu bakire gusa. Oya, ugomba gushaka umusore wishoboye, Ubwo tuzadusubiriza umuryango. Kirazira, njye ntabwo nshobora Oya, ntabwo gushyingira twashyingira umukobwa wanjye mu rugo wacu. rw'abatindi, ikosa. Ariko mama, buriya hari ikintu utazi, icya mbere ni urukundo. Urukundo rutarimo amafaranga isanga. Biraza iyo hari urukundo. Nawe uzareba umuntu. Reka tubyihorere. Urukundo rujya Icyo dukeneye ni umugabo wawe uzaba ari mu rugo rukize, nta kindi. Ntabwo ujya urebera kuri mukuru wawe, byibuze ameze neza wese, kuki wowe utaterwa n'ishema? Urabona ko maze kubyibuha, nkiri aha ngaha urabona nari mpangayitse. Mpamvu nakora se nuko mpangayitse buriya. Iyo ubu ubonye umugabo Akazi byacamo byakunda. Hey, ahubwo gira ubitekerezo. Abishyire muri prime nanjye. Udutungure. Ntacyo, nzabakora surprise pe. Ntatubwire uko ku kazi byagenze. Ku kazi byari amahoro, ewa n'abakozi babikora neza kabisa. Ntacyo nabanenga. Icyo twabashinze gukora bari kugikora neza kandi biri kugenda byiyongera. Se, nimugoroba ko watubwiye ngo hari umukozi ngo wa Ubwo twagiye kuganira na sister cyane. Ntabwira. Nyine uriya ahubwo ni byiza kumubwira ku muntu bimeze. Uriya musore rero nabonye ko harya wambwiye ko yize ibijyanye n'iki? Yize accounting, ibintu bijyanye n'ubucuruzi. Okay, ese buriya yatunga umutungo gute kandi nawe uhari? Nyine. Ahubwo twamushakira wenda n'undi mwanya. Okay, daddy, nkuko nabikubwiye, uwo mwana, uwo muhungu ariko navuga, yaje avuga ati nubwo nize accounting, akazi kose muzamuri company nzagakora, ntacyo bitwaye, ahubwo gukinda nzakora nyine no kwikorera ufite hasi ngenda kumverisa abantu baje kwikorera, nzabikora. Umuntu muri kuvuga se ni bwoko ki? Umusore ngo uri hariya, ngo umusore ngo uri hariya ngo waje ngo musaba akazi. Wese yarazatuzana, wowe urabizi. Ariko Ariko uwo musore yabaye umusore muri uru rugo. Bose si yaba umusore. Ngaramutaka ngo ashoboye ngo akazi, ngo yarize, ngo akorana umurava. Mbese ari kumutaka cyane. Ngo yakorana umurava. Ubundi data, sister, nkamubwira, uwo musore yaje kuri company ntihagejeje, yaje ambwira ati nyine akazi mba mu cyaro. Itende ndarirya rwose ry'iriya nzoga. Romina we, yamaye urani ivumbi watumuye, byagenze bite? Uraho Romi? Gusa ahantu hose uraharangiza ra, uhakubura. Sinzi, telefone ni telefone yanjye isoni. Musaza, bimeze bite? Wowe naho usigaye usura. Witonze nitabe telefone. Kugenda apfa aho ngaho. Buretse. Cyane ubwatsi busanzwe bujya wa. Aro. Kujyana wanjye gira ngo. Ko numva ari Ngumeze. ninde tuvugana? Cicika papa. Hey. Ni kuri company? Ni kuri Gakire Business, hamwe waje gusaba akazi. Hamwe navuye ejo bundi gusaba akazi. Yego. Hey, wabona utagiye kumwe. Twagira ngo tukumenyeshe ko nyine akazi wakabonye. Akazi nakabonye? Twagushakiyemo umwanya wo gukoramo, wagera. Mu gitondo nze kuhagera, nze gutangira akazi. Ugere akazi kuko twabonye umwanya. Réseau ziri gucikagurika mabuja, wongera umbwire numve. Nayo ndimo nkubwira nti ni kuri Gakire Business. Nabyumvishe. Twakumenyesha ko nyine akazi kabonetse nk'uko waje ugasaba muri company. Twakubwira ko mu gitondo utangira akazi. Mu gitondo ndaza ntangira akazi. Yewe data we, murakoze rwose, murakoze nemvuye kwahira. Sawa mabuja, sawa murakoze. Uratangira. Mbonye akazi. Umusaza mbonye akazi. Mbonye akazi. Hahandi nasabye akazi bamenye. Banyemereye akazi data. Umusaza mbonye akazi. Ubukene bwari bwaratwishe. Umusaza Yego mwana wa. ndagukijije. Uzajya unywa akagwa buri munsi rwose musaza. Amacupa 3 banyemereye ewe data we. Akira mwana. Rwose Romina humura nawe rwose. Dore na bimwe byanyu by'abasore. Bimwe byacu bagira batya umusaza. Mbonye akazi rwose. Umusaza he no kongera kuzabura agacupa. Kuva mbonye akazi. Iyi telefone yanjye rero nakubwiye ngo uzajye uhora ku muriro. Hehe no kwambara ibipantaro bisa gutya. Hehe. Ariko umusaza nawe nkwiye kukugura agapantaro. Urabona kagusazanye. Ahubwo nawe kagucika. Ndebera. Ariko akazi mbonye. Muhumure. Umushahara wa mbere. Mugurira igitenge, mugurira akandi gapantaro keza, umusaza mugurira nawe indi pantaro n'agacupa. Namwibagiwe nzajya mugura akarindazi. Umusaza urana warandihiriye ubusa, wandihiriye rwose ya mukara watanze tuzanayigarura. Wabirose nabonye akazi, akira akazi nzagakora. Reka nite kuri iriya nka, reka nyihe ubwatsi iriya nka we. Yewe data we. Mana ishimwe rwose mbonye akazi. Data sita nkamubwira uwo musore yaje kuri kampani ntihagiye yaje ambwira ati iyi ni akazi mba mu cyaro kuko wamurukuna umwana aciye bugufi ntabwo yirara akeneye akazi ko kuza nyine mbwira data nawe ngo mubitekerezeho tumuhe akazi Mbona ari muziranye se? Oya ntabwo nari muzi. Ubwo waramubonye? Yego. Dose yaguhaye ibyangombwa by'ubona afite amanota. Nambwiye isi ushobora kujyana diplome iratsindaga byataje cyane iratsindaga ariko gusa icyo namukundiye ni uko yaje afata njye akazi kose ndagashobora. Gusa nanjye ndumva mwamuha akazi nta kindi. Noneho urabona muri ya kampani naraye mbitekerezaho umuntu wenda umwanya yabonamo hariho gukora amasuku, agakubura harya hanze inyuma kuri kampani hose, agakura nyine agakura amasuku ahantu hose. Ko ndumva ariko akazi kahaboneka. Okay, umuhamagare umubwire ko kazi ariko kabonetse. Noneho nimba yumva yagakora bitewe n'ukuntu wabimbwiye ashobora kugakora, cyangwa yumva yagakoreye yaza ejo agatangira akazi nta kibazo. Murakoze gusa nyine. Umuhamagare nyine uvugane umubwire ko akazi kabonetse. Ndaza kumuhamagara rwose ntabwo nza kumuhamagara. Aho ejo mu gitondo saa yakageze. Monika ari umwana ufite courage yo gukora. Ntacyo bitwaye. Nta n'umurya wohereza. Murakoze. Dade na mama se buriya ko batwikinze. Afite ibyo yagira nta bintu byagore n'abagabo. Bagiye batanasezera. Banze no kurya. Buriya ni ibyabo.